ceacu twire meru munezero tananira babiri bakundana na burjaja basangira kabisi nagahiye bagakabyinzozi mwisi bire meye. Sandrine yanani neza neza undi kwibaza ikintu ndi bufashe Bobo ariko shire ngiye nakubwiye yaratubwiye ko Sandrine adashobotse ntagafatika reba nk'ubu ngubu Liliane kuba yaratandukanye na Bobo niwe wabigizemo uruhare mbese ibintu byose aba yabimushyigikiyemo kandi mu mafuti Sandrine rwose ni wapi wapi kabisa Nese ubu turabigenza gute niki turi bufashe Bobo nyine ni ukumwicaza nk'inshuti yacu tukamuganiriza nyine tukareba icyavamo ndumva mpangayikishije cyane cyane ariko TV. Wabaye iki? Kusibite kuvuza induru ivu nuko wabaye iki? Nabaye iki? Cya TV wambabariye kuko izi nzoga ukazireka. Ko nta kibazo na kimwe mu byifite zizagukemurira. Ngandebera nawe, n'udufaranga baguhaye itangiye kudushora mu nzoga. Ese urabona amaherezo azaba yawe? Njyewe hari ikibazo na kimwe mfite njyewe divine meze neza cyane rwose nta probleme mfite ariko se ivu ivu ni inzoga zanjye urazijyana ivu ni inzoga zanjye Dansi twaraburanye banaje kwitsimba hano rero kugira ngo nkore ku duproje twanjye arwoma na professeur akavuye aho bari gakasimbuke yewe ushyira ku murongo no woruse cyangwa kwaruka nsuza gusa yanjye ngusuhuza ariko hari na service nshaka ko wamfasha service wambwira ariko nubwo hari muri restaurant ariko ah twikiye turi twembi gusa ntangira ngo ntajya kuza kumbwira eh Bobo ndashaka kugufasha kuri mfite ikibazo gikomeye cyane ndashaka contact ya Ruremesha abana bamereye nabi ntabwo nkiryama abana bararira turashaka papa turashaka kubona papa turashaka kuvugana na papa mbese papa yabaye papa numva ngiye kuba umusazi ufashe nukore umpe kontakti za Ruremesha nukore ndebe ko abana batuzamo ushaka kuvugana ni iki kintu ushaka kuvugana na Ruremesha Dansi ngize ukuri nyine ikintu mushaka kuvuga ikintu gitumye ushaka kontakti Ruremesha ni iki ubica ku ruhande iminsi irigisha yabibiye byasubira inyuma hari byinshi nakwihana ntazongera gukora mu buzima bwanjye ariko icyo nkubwiye cyo aho bigeze ni ukuri ndashaka kuvugana na Ruremesha nyine abana baramushaka cyane ariko nanjye ndamushaka ndashaka kumusaba imbabazi
yaje mu ibyabana rimwe na rimwe ngiye manika amaboko kubera ko ndabizi umubyeyi wese akeneye kuba amfatate n'umwana n'umwana the same ariko ntago ndi kwimvisha uburyo waba nta makuru ya Rurimesha ufite nta makuru ya Rurimesha uzi sinkubesha ntago mbirutse amakuru ya Rurimesha kandi byose urabizi pesi ibyacu urabizi kuva dutandukana nkubwije ukuri ntakubeshya nta makuru Dasi Rurimesha arafunze what Rurimesha afungiye muri Nigeria Jesus. Twabanje sino gutekereza twase tubona kosa kose ifungwa rya Rurimesha nta buryo butabiri inyuma kose twumva kosa kose ariwe warubiri inyuma nshatse no guhamagara ngo mbikubaze ariko ndareba harya arya ubwo ndakubaza ibiki kuko numvaga ko uko byasa kose nta buryo wabutari inyuma y'ifungwa rya Rurimesha ntatse Bobo Rurimesha namukoreye ibintu byinshi bibi cyane ariko ntabwo nigeze nifuza ko namufungisha birantunguye Ugiye kuzura urukundo rwawe namugisha rwarazimye burundu ariko urabizi na Ingrid arabizi ko kuva kera mugisha namukundaga nuko ikintu dupfa nuko nta mafaranga agira gusa nyine na Marvin urabizi simukundaga icyo namukundaga nta mafaranga ya 100 kuva twatandukana nubundi ariko urugo rwanjye nari rwari burambe ikintu namubabyeho nta mafaranga gusa nta kintu Nese mugisha murapanga iki? Yega mugisha abashaka kunshaka ngashyire mu rugo. Ndi nyine. Tugenze basoje. Ngiye kwambara. Nu am văzut.
Tá, na kubisa maso nawe bita numva igitimo ngo pa pa ariko nyine ndikaruma nyine ndabirye abagabo nanjye gutekereza imukobwa se aje kuvuga ko namuteye inda kandi ukuri mwijukuri ndabona izina ry'ima ntacyo ngifatika nageze mpangana nawe ibyo nindo bikubajije niba waramuteye ibyo mwakoze nyine ni amateka reka nibigende ahubwo umva nkubwire umukobwa rwaje umutima andwaje umutwe umva ndavuga ngo mana yanjye Yesu Nenita gukintu kigiye kuba sinzo mbese Ese ubundi mira aha ibyo tubyore mugi akubwiye cyo ushakira gaze Umva nyine abazi ko mumagara nyine narambwa ngo niza kubona kanya nze kumuvugisha nka ranshaka cyane ngo nago yari kwisanzura nta kintu nyine yari kuvuga aha ngaha uhari nyine ariko Bebe Are you okay? Ndagukunda, Jani, ndagukunda.